utejejwe ntabwo azareba umwami umwamiimana kubigeraho bisaba kugira urukundo satana korate mugira umwete wo kubona n'abantu bose amahoro ni uwo kwezwa kuko utejejwe atazabona umwami Imana kwezwa umuntu abasha kubigeraho mu buhe buryo hariho ibintu bitanu bifasha umuntu kwezwa icya mbere kwezwa bijyana no gukorana na mwuka wera icya kabiri kwezwa bijyana no kwiga ijambo ry'imana icya gatatu kwezwa bijyana no kumvira amategeko icya kane kwezwa bijyana no kurinda umubiri icya gatanu kwezwa bijyana no gukora kwihame ry'urukundo turi kwiga ingingo ya gatanu kwezwa bijyana no gukora kwihame ry'urukundo ni ingingo ya mbere kugira urukundo bihuriye he n'agakiza a ibanga ry'ubugingo buhoraho ubugingo buhoraho ni ukuba kumenya bakamenya n'uwo watumye ari we yesu kirisito yohana cumi na karindwi umurongo wa gatatu kumenya imana ni ukugira imico nk'iya yesu no gukora nk'ibyo yakoraga b imico ya yesu ni iyihe yesu yafashe kamere yacu kugira ngo amenye ibyo dukeneye yesu yaje ku isi kutumenyesha imico y'imana yesu yaje kutwereka ko bishoboka kuba mu isi yahindanijwe n'icyaha kandi umuntu akabasha kuba umuziranenge yesu yabwirije inkuru nziza yagakiza ku bakene yesu yakijije abafite imitima imenetse kandi ahumura impumyi. yesu yagaburiye abashonje kandi asangira n'abamwakiriye iwabo yesu yababariye ibyaha atanga ibyiringiro by'ahazaza yesu yakijije abarwayi yesu yazuye abapfuye yesu yagaragarizaga urukundo insuzugurwa n'abahabwaga agaciro gake muri sosiyete nk'abana abagore abanyamahanga ababembe n'abasoresha yesu yabayeho bwa buzima bwigomwa bushyira abandi imbere yesu icyamushishikazaga ni ukugirira abandi impuhwe n'imbabazi kurenza kwita ku bibazo bye nk'ibyo kurya cyangwa aho kuba imico ye urukundo yagaragarizaga mu ndoro no mu mvugo byamureherezaga aho abantu bose babaga bataranangiye imitima yabo mu gitondo cya kare ibihe byinshi yabaga ari ahantu hiherereye yiga ibyanditswe byera cyangwa senga mu gihe igitondo cyabaga gitangaje wamubwirwaga no kuririmba biri muri wa mbere paji ya cumi n'icyenda yesu yogeje ibirenge bya yuda nubwo yari azi ko yari yamugambaniye yesu yasangiye na yuda isikariota kuko yashakaga kumukiza yesu yababariye abamuciye amacandwe mu maso yesu yababariye abamukwenaga bavuga bati kuko atikiza niba yarakirije abandi yesu ntiyabikiye inzika abamwambitse ikamba ry'amahwa k'umusaraba yesu yagaragaje ko yitaye kuri ngina kurenza gutekereza ku bubabare bwe uwamuteye icumu mu rubavu n'abamushinyaguriye yabasabaye imbabazi ati mana ubu bababarire kuko batazi icyo bakora se kwezwa bishoboka iyo twitoje iby'urukundo nk'urwa kirisito mu mibanire yawe n'abandi ujye wishyira mu mwanya wabo iyo dukize cyangwa tumerewe neza tuba dukwiriye kwita ku bandi nk'uko twakwifuza kwitabwaho turamutse ari twe turi mu mwanya wabo icyo waba utunze cyose urusha bagenzi bawe kigushyira mu mwenda ukomeye waba urusha amahirwe Wifuzwa ibihe byose paje magana ane mirongo itatu na gatanu itegeko kirisita dutegeka kandi ariryo rizadutsinda cyangwa rikadutsindishiriza mu rubanza ni iri nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko mubagirira nama mata y'igice cya karindwi umurongo wa cumi na kabiri ntibihagije kuba mwiza igihe buje kuruta ibindi mu kugaragariza abandi urukundo ni ukubayobora mu nzira y'agakiza mu gitabo tumonyaje pule girize ibihamya by'itorero umucunguzi yagize umuntu umufasha we mu murimo wo gukiza imitima kugira ngo abone umugisha ukomoka mu kugira neza ibikorwa bisaba kwitanga kurekura umutungo gufasha abakene kwamamaza ubutumwa bituma umuntu yimenyereza kugira ubuntu iyo dukoze tukagira ubuntu turushaho kugenda duhinduka buhoro buhoro dusa na yesu kandi tuba twibikira ubutunzi mu ijuru ingingo ya kabiri satani aha abantu imico ye ntibabashe kwezwa kamere ya yesu nzamanuka njye gucungura umuntu aho harimo kwicisha bugufi cyangwa urukundo kamere ya satani nzamanuka nzaba nk'isumba byose aho harimo kwikunda cyangwa kwishyira hejuru aha satani atera abantu kwihugiraho cyangwa kwikunda turikunda buri wese areba ibimufitiye inyungu kurusha uko yakwita ku bandi bantu mu muntu habamo gushaka gusumba abandi umuntu yumva ari we ukwiriye kunguka wenyine no kumererwa neza wenyine ibyo bituma habaho ishyari ubugambanyi gusebanya ubujura n'ibindi ingo nyinshi ziyobowe na satani imibanire mu miryango ntishoboka ku mpamvu yo kwikunda iyo umwe ashaka guhaza irari rye atitaye ku nyungu za mugenzi we ibyo bizana amakimbirane kamere muntu iyo ihuye n'amafaranga imuhindura indashima impumyi umunyamururumba n'igipfamutima umuntu yumva yahabwa ariko ntatangira umuntu yumva yahumurizwa we ntahumuriza abandi umuntu yumva yakundwa nyamara we ntakunda abandi umuntu yumva bamutegera amatwi ariko ntategera abandi amatwi umuntu yumva bamukorera nyamara we akumva atakorera abandi umuntu yumva yahabwa amahoro ariko ntaha amahoro umuntu yumva akwiye guhabwa imbabazi ariko we ntazitange umuntu arashaka ko bamwubaha ariko we ntiyubaha abandi erene wayite mu gitabo tumonyaje pure girize ibihamya byitorero ati icyaha cyo kwikunda gikubiyemo ibyaha byose Neretswe urutonde rw'ibyaha bibyara ibindi byaha imbere y'amazina y'abiyita abana b'imana uburyarya ubujura kubeshya ubugugu bikomoka ku kwifuza kurarikira ubutunzi n'icyubahiro bikomoka ku bw'irasi kwangana kunegura no gusebya bikomoka ku ishyari. ubusambanyi kunywa inzoga kwiyandarika bikomoka ku kutirinda nagize agahinda ndibaza, ninde ubasha kurokoka b satani atera abantu ubwibone ntibezwe. muri bibiliya kwicisha bugufi bifatwa nk'aho ari indangagaciro y'ingirakamaro cyane umuntu ubana n'imana azicisha bugufi kuko ahora ari kumwe na wa wundi wicishaga bugufi ku we wese muri twe ubwibone ni kamere y'icyaha niba mu bana n'abakuze aboroheje n'abakomeye abakire n'abakene abize n'abatarize wifuza ibihe byose paje magana abiri hahirwa bagwa neza ibirushya duhura nabyo bishobora koroshywa cyane n'ubugwa buhishwe muri kirisito nitugira kwicisha bugufi ko ari gufitwe n'umutware wacu tuzakandagira gusuzugurwa kwamaganwa no kubabazwa duhura nabyo buri munsi kandi ntibizongera kuduhangayikisha mu mitima igihamya gisumba ibindi byose cy'ubupfura bw'umukristo ni ukumenya kwifata kwicisha bugufi mu mutima ni imbaraga zitera abayoboke ba kirisito gutsinda ni ikimenyetso cy'ubufatanye bafitanye n'abatuye mu ijoro abantu benshi iyo babonye amafaranga cyangwa ikindi cyubahiro ubwibone bukurikiraho ni bake muri bo babasha gushyikirana n'abantu bo hasi ubusanzwe umukene afatwa nk'utagira ubwenge Umwirasi yisenyera urugo abavuga ati ndambi wa gasuzuguru umwirasire ajya impaka ntave ku izima ntiyemera gukosorwa ntiyemera icyaha Umwirasi yigira abamenya kuri byose Umwirasi aharanira kumenyekana Umwirasi ntiyemera gukora imirimo yoroheje umwirasi gusaba imbabazi bimubera umutwaro ubwirasi butuma umuntu ahora yiregura no ku makosa agaragara umwirasi ni umureguranye bivuze ngo bose niba biburetiwe wenyine byose umwirasi niyihanira igitutsi arakazwa n'ubusa ahubwo yakwemera gutanga ibyo byose ngo batamusuzugura hari impamvu igomba gutuma umuntu adakomeza kurakara mubwiriza karindwi umurongo wa cyenda makumyabiri na rimwe makumyabiri na kabiri ntukihutire kurakara abapfapfa nibo barakazwa n'ubusa byongeye kandi ntiyakagire utega amatwi ibyo abantu bavuga byose atazavaho yumva n'umugaragu we amusebya kuko nawe ubwawe uzi ko wigeze gusebya abandi iyo umuntu afite urukundo nyakuri rumukuramo ubwira hasi cyangwa ubwibone wifuza ibihe byose paje magana abiri makumyabiri na kabiri ndetse aravuga ati mwunyigireho kuko ndi umugwa neza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu tugomba kwinjira mu ishuri rya kirisito kugira ngo tumwigireho ubugwa neza no kwiyoroshya mu mutima wa kirisito wari uganjemo guhuza n'imana mu buryo bwuzuye habagamo amahoro nyakuri ntabwo yashimishwaga no gukomerwa amashyi cyangwa ngo ababazwe n'uko abantu bamwamaganye cyangwa bamuhemukiye kwikunda nibyo bizana inkeke nitubyarwa nijoro tuzagira amatwara nk'ayo yose yari afite ariyo ya matwara yamuteye kwicisha bugufi kugira ngo adukize ubwo nibwo tuzaba tutagishaka umwanya usumbuye abandi se satani azana inzangano mu bantu zigatuma batezwa umubano wacu n'imana ugaragarira mu mubano dufitanye na bagenzi bacu satani azi neza ko urukundo rwunga abantu bakagira ubumwe kandi bakabasha gukura mu by'umwuka niyo mpamvu abazanamo amaca bakangana ariko nanone umuntu ashobora kuba atakwanga atanagukunda ntiyaguteza ibyago ariko ntiyagutabara uhagaze mu kaga abo ni bo benshi mu bakirisito b'iki gihe inzangano zikomoka ku bintu byinshi ushobora kwangana cyangwa kwangwa mu mbere hari ubwo umuntu aguhemukira ukumvura mwanze kabiri hari uwanga umuntu kuko yamwemukiye akagereka hano kwanga bene wabo bose gatatu hari ubwo ureba umuntu ukumva agusura mwanzi kane harangwa mugenzi we kuko ari inshuti y'umwanzi we gatanu hari ubwo umuntu agirira mugenzi we ishari akarara ikiribye akagereka hano ku mwanga gatandatu hari abantu bangwa cyangwa abo bakanga abandi babahora ubwoko bwabo cyangwa aho bakomoka karindwi abayobozi benshi barangwa bitewe no kubagirira ishyari ikindi ni uko baba bahanganye n'abantu babi umunani abanyakuri barangwa icyenda habaho inzangano zikaze z'abashakanye inzangano ziri mu buryo bwinshi uwifuza ubuhe byose paje magana abiri na gatandatu magana abiri na karindwi kwica bibanziriza mu ntekerezo umuntu w' urwanga umwanya mu mutima we aba yerekeje ibirenge bye mu nzira yo kwica kandi amaturo ye imana iyangurunuka abayahudi bari bafite ingeso yo kwihimura kubabagiriye nabi mu rwango bari bafitiye abaroma byabaviragamo kubatuka cyane maze umube agashimishwa n'uko berekanaga ingeso ze uko ni ko bitozaga gukora amahano w'ubwe yabaga yabashoyemo mu mibereho y'abafarisayo ijyanye n'iby'idini nta kintu na kimwe cyarangwagamo cyari gutera batari abayahudi kuba bakiranutse nyamara abantu bumva ko bagomba kwerekana uburakari cyangwa inzika igihe cyose umuntu abashotoye baba bakinguriye satani imitima yabo niba twifuza gukora ibihuye n'ibyo rishaka tugomba gutsemba mu bugingo bwacu mujinya no kugira ubukana bwa kinyamaswa benshi bagira ishyaka ryo gukora imirimo y'idini mu gihe hari ibibatanya na bagenzi babo bagombye gukuraho bakiyunga imana ibasaba gukora ibyo babasha byose kugira ngo bagarure ubwo bwiyunge igihe cyose bazaba batarasohoza ibyo ntabwo imana ishobora kwemera imirimo bayikorera yesu yaravuze ati mukunda abanzi banyu musabira ababarenganya nibwo muzaba abana ba basoho mu ijuru umuntu utejejwe ntabwo azareba umwami wifuzwe wifuzwihe byose paje magana atatu mirongo ine na rimwe icyigisho nk'iki gikenewe n'abatuye isi muri iki gihe nk'uko cyari gikenewe igihe cyasohokaga mu kanwa ka yesu abantu benshi biyitirira izina rye bamaze kwirengagiza ko abakirisitu bakwiye kurangwa n'imico nk'iya kirisitu reka turebe iyi mbonerahamwe kamere ya yesu na kamere yacu mu gitondo cya kare yesu yabagara ahantu hiherereye yiga ibyanditswe byera kandasenga mu rundi ruhande twebwe turabanirebwe n'abaswa mu bumenyi bw'imana tukaba abanyamwete n'abahanga mu by'isi yesu yagaragarizaga urukundo isuzugurwa mu rundi ruhande twebwe twubaha abakomeye tukagirana ubucuti tugasuzugura boroheje yesu icyamushishikazaga ni ukugirira abandi impuhwe n’imbabazi kurenza kwita ku bibazo bye twebwe twiyitaho n'abacu dukorera inda n'ibibereye amaso yesu yababariye abanzi be n'abamwicishije urupfu n’agashinyaguro twebwe twitura bagenzi bacu inabi no kubikira inzika abaduhemukira yesu ntabwo yabazwaga nuko bamusuzuguye mu rundi ruhande twebwe dushaka icyubahiro no kubaka izina tugirana ibibazo bikomeye n'abadusuzugura yesu yabwirizaga inkuru nziza y'agakiza twebwe dutinya kubwiriza abo dukorana cyangwa urugo ku kurundi kuko nta gihe tuba dufite cyo kwita ku bandi igihe cyacu ni icyo gukorera isi hari n'ubwo nta butumwa twaba dufite kuko nta yesu utubamo ibyakozwe n'intumwa paje magana atatu mirongo ine na kane magana atatu mirongo ine na gatanu intumwa paul yaranditse ati icyi imana ishaka ni iki ni ukwezwa kwanyu igice imana ishobora kubahishwa n'abavuga ko bayizera igihe gusa bagaragaza ishusho yayo kandi bakagengwa na mwuka wayo kwezwa nyakuri kuza binyuze mu gukora kw'ihame ihame ry'urukundo imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo aguma mu mana imana ikaguma muri we yohana igice umurongo wa abashaka kubona umugisha wo kwezwa bagomba kubanza gusobanukirwa no kwitanga aravuga ati umuntu nashaka kumpurikira yiyange yikorere umusaraba we ankurikire matayo igice cya cumi na gatandatu mirongo makumyabiri na kane impumuro y'urukundo dukunda bagenzi bacu niyo igaragaza urukundo dukunda imana kugubwa neza kwa israel guturuka mu gukorana kwiyoroshya gushishikara n'ubunyangamugayo kwezwa ntabwo ari umurimo w'agahe gato isaha cyangwa umunsi umwe ahubwo n'uw'igihe cyose cy'ubuzima uyu munsi ntabwo tuzi uko urugamba ruzaba rudukomereye ejo igihe cyose satana azaba akiriho tuzaba dufite inarige tugomba gutsinda n'ibyaha bitwibasira tugomba gutsinda kugeza ku iherezo ry'ubuzima ntihazigere habaho ahantu ho guhagarara nta n'aho tuzashobora kugera ngo tuvuge tuti ngeze aho ngomba kugera kwezwa n'ingaruka yo kumvira mu buzima bwose imana idufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bwayo kandi tubugenderemo tuzagere ku bugingo buhoraho amina